ibyacu bizamara iminsi bikura buri munsi tuzaguma hiti uwadutega iminsi uwo sinzi azaba yabitewe n'ubusinzi acaho nk'abafungirana abinjiye badakomanze nk'abakingirana ishuri zirasimburana gusa ubuna toye ibyanjye sinyihinduranya no nje hari abantu nzi banyanga wenda ntibarana bimbwira banyanga kubera iyo moment yo kwinjiza indirimbo mu yindi indirimbo zo kuri album ziri sha indirimbo zo kuri album rero nabonye umukliye nabonye umukliye ndazigurisha ariko ni niyo mpamvu wamugana ibitwa abahanzi ni umuntu urema ikintu kidahara ariko nanone gihari ku buryo nta jambo na rimwe mpimba mu magambo abaho ni amagambo y'ikinyarwanda ari nacyo kintu kiba kirenze none ibaza uwo mukobwa nanone nawe sinzi niba warabitekerejeho nyuma yo kumuvuga umaze kumuvuga ukagerageza nko kumutekereza niba abaho cyangwa ukuntu yaba ameze ibaze ko akunda mani mistake na mavenge The Choice Live. The young president himself in the building. My brother. Welcome with The Choice Live. Thanks, man. I appreciate that. Hey, man. Let's see it, man. Chakoze, bro. Ubundi mbere utarashyira iyo kwafi wari ufite iki ko mboni yari yo yawe nakunda guhora nambaye ingofero no subyibuka se ingofero kabisa ubundi ewan sha yo boro niyo yawe kabisa irakubereye byataye none wagiye uramanuka isi gukubita cyakoze 21 cyane ibi afo handi handi muri za dosi ubu ushatse wakora kora bona mistake oya steke none n'umuntu wanje bana anytime nyine ariko ukare nyine ukanaririmba na boroze urumva yuko ukanaririmba na akanaguha na lyrics kabisa ku buryo nshaka kuba ya G no ndavuga mu mukapu 2040 umukapu ufite umugore akagira gute ushatse wabiririmba na na effect ushizemo kubera look wabaye umwana nyine niyo generation yawe na judgment niki eh nta muri wa kujajinga kabisa ndabikurikirana weze neza bro muzite se fita ubu na ya this year's old trap na ikwemerera ukayiririmba umushake mvase ira nago nayishora ahubwo ngiye kugushakira umuntu mugera ni bibazo tubwira nese niki iyo ntambara nyitsinzwe ntarahirwa nyitsinzwe rw'urugamba rutaratangira kabisa urashaka kunkora nk'ibyo Riderman yakoze bigani kera cyane uhita umanagura kuri mapu amatopito manda uzi umuntu ukurasa ugahita wibagira na burundu abari insazi biragenda ariko sha bro ndi grateful kabisa man nibwo duhuye nyuma ya konseri yawe yeah sibyo sha kabisa shize mu gihe kabisa man thank you so much man appreciate neza byatari ntekereza yuko abantu benshi ntago babye expectingaga Yeah. Ah, of course, nago nayikora ikintu ntafitiye trust 100%. Ariko nyine of course na hari nabantu benshi nyine batabyumvaga cyangwa se bata expecting ko bishobora kugera ku rwego byagezeho. Ariko nyine ababibonye barabibonye ko urwego nyine rwazamutse kandi byagenze neza. Yeah. It was really nice konseri yagenze neza. Hari abantu bajyaga mbaza nti Danny none se konseri yahise ituma ceceka. Bakambwira bati wore amafaranga buriya waba warangije kuyabara aracyari kubara amafaranga yo ni makeya ugereranyije nayo nifuza ariya ni makeya nubwo ndi grateful nubwo nshima ariko still nyine I still have a long way to go ntago nanyurwa kamembwa nicare ndacyafite ibintu byinshi byo gukora ese atari ibanga imibare mwayikoze nko mu byumweru bingahe nyuma ya konseri amafaranga se ubu se na banki yabara umunsi umwe yayo akoresha amamashini ariko bo oya nta birenze n'ubundi camp Kigali ntago hajya abantu barenze 500 niyo buri wese yabatanze miliyoni wayo yabara umunsi umwe amafaranga men amafaranga yabara karangi ntago abyamo mutararangiza kuyabara izindi ndiruka buzikize ku rwanda ugomba kuryama umenye ngo hari aya ngaya ari ahangaha n'umutekano kabisa ariko wenda nuko nzabibaza nk'umuntu ufite umugore ariko ufite umukunzi wapi nawe mfite kabisa ikibazo ntago cyakunda ako wenda wigeze kumugira abakunzi ugiye nko muri iyo situation ngo ko hari nk'ikintu wabaga uri nko gukora yaguhamaga ukamubwira uti ibitse gato buretse ibitse tumbare bibaho hari ibintu byinshi umuntu aba ari gukora ku buryo umuntu aguhamagara nko mu kanya nandi gusharinga indirimbo nshyashya nasohoye
byansabaga concentration na focus iri 100%. Rero nta kindi kintu nagomba gukora usibye kubanza gushyira icyo kintu nateguye ku abantu akibagezaho ubundi nkavuga ibindi nyuma kabisa. Mukaza kuvugana nyuma. Fresh sana kabisa. Hari ibintu burya uzi noneho. Yo kugira ngo buretse se. Buretse gato. Ah, ishaje rero ngako nawe wahita ubireba nyine ingaruka zabyo. Ingaruka zabyo. Nge ni byinshi cyane bro. Nge nabonye mwe. Ibyo bintu nge mbijya mvuye mu kazi. Nge nabonye mwe yandengera. Ndi gukora transition y'indirimbo. Eh uri kwinjiza indirimbo. Eh cyakora hari aboro kwinjiza. Nge hari abantu nzi banyanga wenda ntibaranabimbwira. Banyanga kubera iyo moment yo kwinjiza indirimbo mu yindi. Kuri kimana niho hantu umuntu abaye. Urabona kuri rebo tako. Iyo uri muri club uri kwinjiza indirimbo mu yindi umugangster wawe mane akaza kugusuhuza yarambuye akaboko kandi ari imbere y'abantu nawe uri kurwana kudakubita contract. Oh yeah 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 kabisa ariko yagakwiye kubyumva. None washobora kuza ufashe crossfader akandi kaboko gafashe player ibumoso uri gukuramo yahinde agahita agira gutya abantu bose bari kumureba bro. Iko nje bridgeyo yari umuntu wanje dukunda ati nujye mu midirimbo ziri kujyamo gisposa kuna no hari rwose. Yeah ariko birumvikana man. Eh ndago byoroshye kabisa. Fresh son abwo twe turimo kuganira no kuri concert n'iki n'iki ako mbere yuko mbivaho nabajije abantu ninjye udafite amakuru indirimbo zo kuri album ziri sha indirimbo zo kuri album rero nabonye mu client. Nabonye umuclient ndazigurisha ariko nago navuga ngo nabonye umuclient ndazigurisha ahubwo hari abantu twakoranye hari aba hari companies zi distributing muziki. So ziza rero wind ifite nka album cyangwa EP wagira amahirwe mukabasha kuba connected bakavuga bati reka zino ndirimbo zawe tuzifate tuzabashe ku distributing awe tuguha amafaranga runaka nago baba baziguze ngo bazohuninge ariko bazikoresha for sometimes. So rero icyo kintu cyarabaye nanjye mara nabo bantu bampa amafaranga ndavuga of course kubera ko nyakeneye kandi abakunzi banyanye ndahari n'imiziki myinshi iracyahari n'ubundi anytime bazi dropping ba bantu nashaka ko bazazibona meanwhile n'ubundi ntago byambuza gukora izindi tu. Okay. Yeah ni ukuvuga ngo bazageraho bazishyire hanze tu bazibinizinga hari n'abandi bartiste benshi bajya bakora nk'ama EP ngewe nagize nabashe guhura nabo namaze ku dropping album hanze ariko ntarazi indirimbo utarazi habantu yego ntaziha abantu. So urumva nawe rero kabisa nawe uri ngewe nawe uri umufano ariwe waba ariwe kundeba wese yabyumva ko nta gushobora kubereka cyane ko cyakwifuriza ni iterambere. Exactly. Iterambere kabisa nicyo cyabaye kabisa nta kindi kandi amafaranga bakeneye kugira ngo ukore kugira ngo ubashe no gukora n'ibindi kwiyubaka kuzamuka you know. Yeah nayisohoke kabisa. Ibu rero ntago iri kuri album. Oya yingi ntago iri yingi ni nshyashya ni ukuvuga ngo ni phase nshyashya yaje ubu dushobora no kuyishyira kuri album indi zakurikiraho tu. Okay. Yeah yeah ni fresh sana. Harya nakubwiye ubwo nsimbutse ikindi kibazo nicyo nkungiye nkundira abastari rero abastari buriya baba bafite ibintu byinshi byo kuvuga no kubazwa ushidukari ikibazo rero nanjye kukubwira none sinago wakopeza abandi bana mana abo batipe nabo ngo bagende bashake ibiceri cyangwa bategereze bazabona babaguye. Oya actually ntago ari wowe ntago ari ikintu ugenda ngo basuggesting ahubwo nyine igize amahirwe murahuza cyane ko yego ariko nanone buri mu artiste agira distribution company bakorana nkanjye nkorana na DistroKid ariko n'izindi nyinshi zitwa za 1RPM zikora za South Africa zikorera ahantu hatandukanye tuhari n'izindi nyinshi. So rero iyo ubashije gukonnectinga nawe mu buryo umwe cyangwa ubundi ntago ari wowe ube interesa ngo ubabwire ngo mfite indirimbo nziza muze muzumve ahubwo bo nyine hari ukuntu bakudiscoveringa cyangwa se wenda ufite andi maconnection bakumva imiziki yawe bashobora kuyicuruza bigeranyije bakurikije isoko bafite n'ahantu bashaka kuzigeza bakaza mukadiringa tu. True story. Nakubwiye ko nkunda ukuntu wandika. Oh yeah for sure. Hari indirimbo nzi wakundaga byatara ariko ni yake yitwa tubiziranyeho kabisa. Ndabizi ko ndabikundaga. Yeah. Cyane. I know that. Okay.
urabona hari ukuntu nyine indirimbo ishobora kuza ukayikunda as a song ariko sana sana nge track zawe ndazumva cyane nkunda ukuntu wandika kabisa ariko biri serious bro, thanks guys biri serious na hari ibyo tugize kuvugaho ngiye na DJ mu mbere tuvuga kuri process yo go creating indirimbo mubwira ukuntu nyizi nyine iyo process abantu ariko badashobora kumva ukuntu bigora abahanzi kuba watangira ugakubita akantu kavuga gutya we bikaza kurangira shaka bise bisaba gasukari kenshi byatangira kibaye ikintu kinini nkabwira iyo process nyicamo ariko I still find producers nkibiremwa nk'abantu badasa not producers aba artists nyine bafata nubwo iyo process nyize hari umuntu wenda ushobora kubona wenda ubuzima wenda nk'abakinnyi bacamo yabara kubusobanukirwa akabona nabirenze cyango wenda yabona nk'ukuntu aba DJ bakora agahita bagasiko nanjye mbizi nabirenze iyo process nyicamo but I still find the artist kwa abantu badasanzwe man noneho rero ubwano naganishaga wowe kukwandika nanjye njya nandika indirimbo ariko hari ukuntu numva lyrics zawe nkavuga man this guy is genius yeah I appreciate that man mari tu umva birarenze ko uri kwicara nk'umujama from nowhere agatekereza akavuga ngiye kwandika umukobwa urumva Nicki Minaj Beyonce urumva mu muhanda Bikira Mariya nyina wa Jambo Bikira Mariya nyina wa Jambo mu muhanda nyine no agahita avuga aba bakobwa ba Rihanna ba Nicki Minaj mu gitanda umujama actually ni ura visualizing atu navuga nyine niyo mpamvu hamugani bitwa abahanzi no umuntu ureme ikintu kidahara ariko nanone gihari kuburyo nta jambo narimwe mpimba mu magambo abaho na magambo y'ikinyarwanda ari nacyo kintu kiba kirenze ariko uburyo wagiye yatondekanya bikaryohera umuntu uri kubyumva so ngiye nishyira mu mwanya w'umuntu uri kumva cyane kurusha ngiye uri kwandika nkavuga ndamutse ndi umuntu uri kumva bino nabikunda ese iyi story ni iki cyari ryoshya ndamutse ndi kuyumva so ndeberera abantu ndi kubwira kurusha ngiye uri kubivuga yeah ngiye mbaye ndi nko mu isi ya sinema mbifitiye ubushobozi izo rhymes ebyiri ngiye nazikora mu filime ndaza kubwira n'izindi oh yeah okay nakwandika character y'umukobwa umeze gutyo agakini role kandi yabaseri ko uwo muntu already after life umuntu ushobora kubona mu muhanda akaba ari Bikira Mariya nyina wa Jambo apfukama kabisa noneho yagera mu nzu agahita hinduka Monique Minaj Rihanna iyo filime bayigutwaye ibyo bintu bihita biba ahita agira ubuzima uri umushushanyije reba gerageza nko kumwimagina muri mind yawe umurebe uwo mukobwa mu muhanda ukuntu yambaye kugira ngo representinge Bikira Mariya nyina wa Jambo n'ukuntu yitwara wahitumuha n'ikigo yigaho wamuha n'urusengero asengeramo nuko avuga wabimuha urumva noneho the same person ugasanga noneho afite ubuzima abayeho mu rugo rwe urugero muri club yahagera agahita ukuvuga ati akabundi muntu noneho ngiye muri iyo muvi nshatse nahita mushakira abakope bangana n'ubwo buzima nka mu mukope wo muri church ukunda Bikira Mariya nyina wa Jambo nka mu ndi mukope ukunda Nicki Minaj Ariana muri movie bose akaba karanga filime ni yabayuze yewe na script writers aho nakubwiye ngo wewe hari umuntu uri umeze gutya uri tayari none yibaza uwo mukobwa then none nawe sinzi niba warabitekerejeho nyuma yo kumuvuga umaze kumuvuga ukayaheza ngo kumutekerezwa niba abaho cyangwa ukuntu yabameze ibaze ko akunda man mistake na mavenge bro ibaze no man oh yeah actually uvisualizinga urukundo rw'abantu babiri bari mu rugo nge niko nabitekerezaga nkumva ntago nshaka urukundo ri board nyine rwaro ndi boring nyine rwaro ndi mamuri kumwe n'umuntu kabona kabisa wapi wa muntu ukunda mistake ubu ngubu nshaka kuba ya G kuri coffee ariko akaniyumvira gako ni kabakobwa you know kandi byose bikamunyura ko kujya gukunda umuntu muri into that sha cyane kabisa ni akunda mistake na mavenge abo bantu babiri kuzi zo spirit yeah yagera aho kana kiganira gitwaza ni cyo nari ngiye kukubwira no amaze kumva ngo kucyaro ugahita wumva ari kwiga noneho si ukwigana si ukuvuga ikinyamuri ngese cyo kibazo ahubwo ibyo byigisha ibyo byose niba yigana gitwaza aramukurikira yumva cyane of course cyane bose bya bindi ibyo yigisha bible kubyo ashobora gukwigisha ugafashwa nkuko nagitwaza abigenza tuno ah bro uri kumuvuma
nk'abakobwa nka 40 bashyira muri uwo muntu. Ewe rero niwe niwe my type guys. Niwe type yawe. Kabishwa nta mukunzi ufite. Ahubwo sinzi ko hari n'icyizere cyo kuzamuha. Ndacyamushaka kabisa. Ushaka kuzabona ikipe ya football. Nkabafatanya nka bagenzi. Kubatera. Byagorana nabyo cyane kandi byagorana kabisa. Uzaremu wawe kabisa. Anyways, ni fresh sana. So he has a brand new song, ladies and gentlemen, yitwa Manota. Ndagirango nayo tuyumve twumve ukuntu ikaramu yakoze. And then we'll be right back. Stay tuned. Nisibo TV. Yeah, watch it. Danny Nanone, it's a brand new song. It's come out and it's a record. I'm going to TV, the truth is live. Nundi Mugata, the Shire Kumeza, to Yeko enjoying. Kudo Shapo, man. It's a good job. Thanks, man. As always, Kabisa. Thank you, man. Thank when you, Prince Keys. Yeah. Umura Kora Kazikeza. Thank you so much. I discovered Yuko when a Prince Keys. Ngo mwari mwaratangiye gukora na mbere yuko ajya no muri za 155 na za country hose mwarakoranaga ya twarakoranaga bon wenda no na mbere yo gukorana twaraniganye twaraniganye ku nyundo yicaraga ku ntebe ya mbere nk'icara ko ya kabiri twabaga twegeranye muri class eh wabaguri inyuma eh nabaga ndi inyuma ye kabisa umuderanje wakoraga muri uriya mutwe we ane wadahanja rero nyuma niwe wadahanjaga niwe wadahanjaga ubwo yakunda guhindukira cyane kwa kundi avuga niki nge nishanaga na Derek urumva rero Derek yicaye hafi ya Prince nyine hari barimo gukubagana cyane akibaza bro rero tumaze kuva ku ishuri naraje ntangira business y'imiziki ndi kugerageza ngo ndebe hari byo narindi kugerageza nifashisha kizi rero araza turakorana muri studio yanjye turakora ibintu bitangira kugenda neza mbona hari ukuntu bizashoboka nyine narindi nko muri trial ndavuga okay that's fine ni naho twako hari hakuriyemo indirimbo nyinshi zakozwe zajye zijya hanze zizwi nyine twakoranye ariko ntago byari ngombwa cyane ko ngaragaramo cyangwa se ngo nze mfite studio arimo gukora mu producer nitwe twakoze zino ndirimbo you know ya icyo nashakaga nuko hari icyo nashaka kureba kugishoboka kandi koko cyarashobotse ubu kirimo kiragenda kibyara umusaruro o'clock yeah aso sa i track nayo ntago ndayumva cyane kugira ngo ngende numvamo imirongo yanjye neza ijana ku ijana abandi uvuga ngo nakomfaminze nyine ingiye anyishe ko reda ari byo numvishemo ko urumva yasohotse saa kumi naye nari ndimo kuza mu kazi integura n'ikiganiro n'iki numvisheho ariko hari nk'akaboro kahise kampikinga byihuse kavuga ngo ubo ibyo babona nk'amakosa Jembi muhama manota. Sinyita ku by'abandi bavuga. Niwo nzi neza fasha. Ako ngako kabisa kukuntu ashobora gukora ibintu abantu bakabyita amakosa. Wowe ukabimuhera manota. Nagakunze ndashaka kugasobanura cyane. Urumva DJ mu umfasha. Urabara nk'amakosa muri society. Njema numva ari ibintu rusange. Wenda byagorana kuko amakosa tutakumvikanaho ni make ngewe nawe somehow tutayumvikanyeho nta nk'imyumvire ye tudahuje noneho sasa ukuntu umusaza wabimuhera amanota abimuhamo amanota nasa navuze bimeze bitera za n'udusobanuraho neza ubundi hari ntuze bavuga ngo there's no reality just perception ibyo abantu bafata nk'ukuri bakaza bakabyemeza nk'ukuri sosiyete tugakurikira tukavuga ati ni gutya ibintu bigomba kugenda ariko mu by'ukuri urebye neza ushobora no gusanga ibyo bintu ariko tubikurikira ariko abantu babitubwiye ariko nta kuri kurimo so njyewe rero nawe uwo muntu hari igihe mba ndi kumwe n'umuntu par exemple rwose nshobora amakosa nyamakosa yandi twese twita amakosa ushobora nko gusanga umukobwa mu kabari ari kwinywera agacupa agasara umukobwa n'umusinzi n'iki kandi mu by'ukuri iryo cupa yanyweye nta kintu na kimwe nta muntu yatutse nta muntu yabwiye nabi nta muntu ntabwo yanciye inyuma ntabwo ageze gute ahubwo wenda nyine iyo yanyinywereye tukigira vibe nziza tu akaza ngiye nkumva bya bindi abantu babonamo nk'amakosa yaciye ibintu ngiyewe ntacyo bintu wari rwose twemerera neza umukunzi wawe aranywa shaho nkamubwira yaranywa ndabizi kwabwira uti icyo mutazi ni uko ari nange buri bo wanazi exactly you know ibintu nk'ibyo ngibyo ibintu nk'ibyo yambara imyenda imeze gutya kandi ngiye kabisa mukunda nyine iyo ndi kumubona asa gutyo nibyo binshimisha so abantu bakajajinga ariko ngiye bya bindi babonamo nk'amakosa ahubwo ni ngiye ari byo muhamu amanota you know yeah that's what I meant makes sense yeah birumvikana ni fresh cyane wa duhaye singa kapera kuri verse ya mbere yeah no tukabona ukuntu dukomeza kubikurikirana neza mm-hmm.
iravuga ngo ah nge nabibudi yinyito ah mpora mbikorera inyigo bread and butter rugi na pata ntajya mbuza gutsapa nk'aba rapper ibya trubi za madiminsi bikura budi munsi tuzaguma hiti wadutege iminsi uwo sinzi azaba yabitewe n'ubusinzi acaho nk'abafungira nabinjije badakomanze nk'abakingirana ah ishuri zirasimbura na gusa ubu nato y'ibyanjye sinyihinduranya no no yeah shuri zirasimburana eh gusa ubu nato y'ibyanjye sinyihinduranya simburana se zigera zite urumva urugozi eh babandi bazo inbox hi hello you know twabonana n'iki ariko namaze gutora ibyanjye sinyihinduranya bara abanyeshuri biga batahasha oya bo ngabo bacaho nk'abakingirana acaho nk'abakingirana iyo maze kwinjira bo ndabakingirana eh abinjiye badakomanze nk'abafungirana you know bagahera hanze kabisa y'urupango eba naho ngaho cyangwa y'umutima you know I ndabyo hose kabisa ashoboka hose umuntu ashobora kwinjira na muryango wo kwinjira uhari kabisa eh nabo bafunga bo bashaka ni fresh cyane it's a good job ni ndakoze video yayo eba ni faizo nk'ibisanzwe niwe unkorera indirimbo zose kabisa nyinshi bon zose kuva nava ku ishuri nagaruka guhera ku minsi myinshi kugera kuri ingi ni uzikora kandi ndateganya hari ko nizivutari uzazikora kabisa yeah ari fresh sana ari mikoranire mufitanye ihariye atari oya nta mikoranire yanditse hari ariko bisa nkaho byanditse ku mutima kobera ko his brother no muvandimwe wanje kuva kera twarakoranye muri quartier kuva turi abapeti kabisa buriye hari n'indirimbo kera yigeze gukoresha webcam machine ari you know akiri kwiga ku editinga kera twatumitse turi kugerageza tukiri nk'abapeti kabisa no kuvuga ngo no muntu wanje twarakoranye turaziranye na icyo ngicyo kiruta imikoranire iri official indi iri written yeah iyo ndirimbo yari yawe yakoresheje kamera y'imashini yego nayo nyirimo ari bajama banjye babiri umutipe wanjye witwa Selene undi witwa Titi bari bafite indirimbo yitwa Ntamiyaga witwa gute yitwa Titi na Sele Titi uramuzi Sele uramuzi byanze bikunze n'abantu banjye ba kera kandi Titi yagiye muri Amerika yego na Sele nawe twabaga turi kumwe buri gihe so bari bafite indirimbo yitwa Selemani yes Selemani Selemani we uyabaye chef Selemani namushuje ariko ibintu birahinduka abaye bese aracyambara flat cap eh ungo asigara umushefu no muyamba azaza indizi zamwe gure zimwe zo gikora akuntu yakundaga makabutura manini ngiye yumutekereje niyo shobora eh cyane kabisa agataye ingofero eh cyagiye yari yotskuna ubu yarahinduye nyine ntaga cyambara kwakunda ariko kabisa se yari cyabise yabaye nka Rino Drum muri Urban Boys ni umushefu ni umushefu fresh cyane kabisa na yari outfit nabonyemo nakunze ni nde wayi designinze ino video ni Yangsi Yangsi niwe wakoze niwe wakoze iyo outfit ni yego iriya y'umweru kabisa ya abantu benshi barayikunze iriya yafasha ya iriya kabisa yego iyo ngiyo itigaragara kabisa ni Yangsi wayikoze niwe wayikoze kandi akora n'ibindi byiza na yindi yo muri confirm ifite ukuboko kumwe nawe niwe wayikoze Yangsi ni umudesigner mwiza ntago ntekereza ko hari uwatekereza kujya gushaka kandi ho gukorera ngo ajye handi kabisa fresh arabizi kabisa aba yabyitayeho it's amazing it's a good job amanota ubundi twe iyo tuyumvishe nge nkiyumva nahise ntekereza ko ari igishego kubera ko n'abandi bantu babimbwiye se kubera hari amanota Mico the Best yaririmbye mu mabia kandi iyo terime none wabisobanura nasanze abajama benshi bayikoresha amanota iri hit kuko amanota njyewe rero biri different kabisa nta gishego kirimo ibintu ndi kurimba hano biri clear cyane birasobanutse nta bwenge bwinshi cyane budasanzwe bwatuma uso ujya gusesengura kabisa ni amanota muhamano ibyo abandi babona nk'amakosa njye mbimuhamo amanota naho izina rya tuzi. Iyo mubimuhaye amanota se ndabaguha amanota. Urumva se aho umuntu amanota ataguha amanota. Uhita uyafata. Umva fo. Umwarimu n'umwe. Mujya inyuma y'inzu se cyangwa muri salo. Ahantu hose, umva ahantu hose amanota, ahantu hose. Kuba bafunze, aho bajya hose. Ahantu hose ari amanota rwose aba yarayatsinze. Ndavuga ngo yamaze gukaba naretse amakata. Nta wundi njya time, njye nawe ni rugi na pata.
ni hatari. Hari umukobwa unyandikiye arambwira ngo nabakunda mistake na mavenge. Twahera kuri kimwe ubwo nabanza nkareba nimba mu muhanda ari kwa kundi ukabikira Maria ubwo n'ahandi byazagera kubera ko mu muhanda niho byoroshye kuri byazagera bigeze tugasanga ni na ni wazi ugasanga nta kigenda urumva ikizamini abagitsinze ashobora gutsindirwa muri demarage kumukora ikizamini ku murongo ubwo ni abakobwa bazakora interview kugeza igihe bataboneye akazi basanga Danny nanone yirirwa atanga interview zidahayaringa nareka reka sinishoboye ibizamini barabitsindwa mba ndi mu manota mba ndi muri studio mba ndi araka voice note na na numvi nabonye ko ari gutrendinga kuri TikTok umukobwa arimo kubwira umuhungu ngo umugufi turabuze umudama se ko arabuze umugufi turabuze ngo imitufate n'uwizi ngo ibi nino mwana urumva ko gahinda se ako kantu kari deep cyane kari deep bro ubyo nibyo bita gukomeretsa aya mukomerekeje urumva noneho kandi wowe hari ikintu wari uvuze twari dusimbutse ati se ari shuwa ko umuntu igabizi hari igihe umuntu aba afite ikibazo atazi ko anagifite ye aziko ye hari igihe ushobora kuba uzi kurenze kandi ntakigenda kandi ntakigenda birakaze kabisa munago mbere y'uko du closinga nago watubwiye wowe nka punchline yawe yewe wemera mu ndirimbo za Danny Nanone Danny ije hafi ushobora kuba wemera nyinshi ko nka kagukomye kandi kumusore w'urutwe kandi n'urutwe kareteta n'urutwe kareteta kareteta kera kabora abantu benshi itambano kabora ariko cyakoze ko ari mu myaka ya kera ngewe nicyo cyandenze mani kari kure ntabwo biba biri hano hafi kuko kundugara urutuntu nyine kugira ngo umuntu niyo mpamvu nkamwaba bivuzeho nicyo umuntu aba ashaka turujise gukora akantu nyine umuntu niyo turi muri concert mfite umu DJ wanjye tujyana ahantu hose muri concert iyo tuhageze aramanura ukumva abantu bose ngo n'urutwe kareteta no mu bukwe kabisa n'abageni ukumva ngo n'urutwe kareteta nta nyine hari akantu kaba ari insinyo cyo rinda aho ngaho haba hari n'utujama iriya ndirimbo wayi performinga mu bukwe se hari abantu bahita ba baba baragerageje gutereta uwo mukobwa nyine bahita bafata message yabo ntabwo byabura kabisa kandi abenshi baba babutashye aba ex baba ari benshi mu bukwe baba baje n'urutwe beteta n'urutwe beteta umukobwa wawe rero ndumva wamuhaye rugari nakomeza akora amafuti wasanga yeye nakomeza akora amafuti umuha amanota niyo amukorera imbwa yigeze kumbwira ngo yasanze umujama wayo ngo ari kwiherera kuri convention ngo yibutse ibintu umusaza yayivuze ngo ariruka nubwo nawe wasanga uzamusanga ari kwiherera kuri convention ukabimuhera amanota oya ni bya bindi bishyize mu gaciro byo mu gaciro ntabwo ari umusazi imbwa se mvuze urayimenya urabaza tubiziranyeho tubiziranyeho kabisa ya ni gutyo rero track ya Danny Nanone mugene muyishake nawe na time yaducitse cyane ngira ngo wagira icyo ubwira abantu bari badukurikiranye ndee ukanababwira n'abantu bayisanga and then we call it a day. Oh yeah yeah no kubanza kubashimira mane no kubanza kubashimira kuko maze nigiye kinini cyane nsa nkuta utari gukora imiziki ngo nsore indirimbo nko bari babimenyereye ariko ntago ntekereza ko nari maze igiye kingana nk'icyo namaze mbere yo kungaruka mva ku ishuri so no kuvuga ngo mba ndi gutegura ibintu bifatika kandi byiza nahereye ku manota ariko ibyiza byinshi biri imbere kandi biraje ikindi nanone nuko basaba nyine gukomeza kunsupportinga nk'ibisanzwe nubwo babikora nta bibasabye ariko noneho n'umwanya reka mbibasabe by'umwihariko bakomeze banisupporting so indirimbo abantu bayikura ni kuri YouTube channel yitwa Danny Nanone niho hariho amanota ndetse n'izindi social media zanjye zose Instagram Twitter TikTok na handi hose Red App Green App bya bintu wanyigishije karakana nsige nkarishisha tu ebana nsige nkarishisha karabikora fo so rero naho ngaho bankura ubundi dukomeze twivibingire kandi amanota nyine bakomeze bayereka urukundo kugira ngo yami bari komeze izamuke kabisa nk'ibisanzwe short time yeah so sap so nuko nguko rero tumushimire Danny Nanone kuba yaje mu kiganiro mbabwire ko gahunda z'isibo TV zirakomeza iyo tushaka mukomeze mu streaming muyirebe ahantu hose kabisa irari munayumve ubundi ni amahoro dusubire ku munsi we Do Choice Live.